uzinduka nyijambo Unyawa sandi na miwawe changi henu. Kwa utafita mituweri, wala ishwara wa hijani. Bale ishwara wa kalijani. Iyo utafita ya kuri kwa motora, rigumayo nubo. Ubu sawa nyango tu yakubesha. Iyo vya wako zgembele tuwa kangura. Ndiye maza kubuja wa imuwa kushizi. Awe. Iyo vya vizena agaru kuri njini wala yetu kwa hara. Nungwe nuru tochi rwanje, ubutaka bwanje bwose bukubiye hano. Mfite abana bazaba hehe hejuru y'ubutaka bwanjye bugiye kugenda bwose kandi batungwaga na rwa rutoki urumunyamakuru washaka makuru bwose nanjye ndagushobanura nk'umunyamahanga ashingwa bikorwa haryo rya wimuka yishimye nihe mu ntambara z'ibikigali urugero nagwa muhima nivaho tebeje nakavuga ngo muhima mwese muhabwe ubuyobozi ugomba gutekereza abaturage abapolisi bo mu muhanda bahawe ingufu zirenze ubunyangamugayo n'ubushishozi bafite umuntu arakubwira ngo uhagaze hatemewe nta cyapa gihari bwambwira utese ko nta cyapa gihari ngo ngewe se ndi minefra wese ko atari minefra kukiyumva ngewe ndi umupfu muri bumenye ibyo ntareba ntabwo ari byo kuko abapolisi bose bafite ababayobora abapolisi bakora nta ukora ruwenyine haramutse hari n'utifite ku nshingano inzego zimukuriye zifata ibyemezo uzindukanye ijambo ni ikiganiro cya radio ishingiro mukurikira ku murongo wayo w'ijana na karindwi n'ibice bitanu FM ndetse no kuri internet kuri www.radioishingiro.org uzindukanye ijambo Halo turakumva neza urwanda rw'igihe cyose igitugu ahubwo ubu ni demokarasi igomba gushirwaho iyo umuyobozi adashaka kumva abaturage yumva ngo azumva abandi radio ishingiro ijwi rya rwanda muri rubanda Igitondo cyiza kuri komeje kubana natwe kwije na 75 FM namwe mutwumva munyuze kuri internet ni www.radishingiro.com ndetse ushobora no kutwumva yifashishije application ya Zen Radio nkuko mwabyumvise twamaze kwinjira mu kiganiro uzindukanye ijambo ni kiganiro kurikira buri wa gatandatu kuri Radishingiro amasaha nk'aya ngaya nje muza kubana muri iki kiganiro ndi Emmanuel Gatararaganza gusa muri iki kiganiro nago ndi buze kubandi ngenyine ndi kugenda na mugenzi wanje Bizimana Desire waramutse neza Gatarara umeze neza namahoro mu kiganiro rero cyanone tugiye kugaruka ku nsanganyamatsiko iraza kugaruka ku buhinzi aho abahinzi basaba kwegerezwa imiti yica ibyonyi kuko ngo bituma barumbya ni nyuma yuko mu bishye bitandukanye abaturage cyane cyane bo mu ntara y'Iburasirazuba ifatwa nk'ikigega cy'igihugu ndetse no mu ntara y'Amajyaruguru bagiye bagaragaza ko mu murima yabo harimo ibyonyi Dizaye muri iki kiganiro turi kumwe na Dr. Athanase Ategekimana akaba ari umukozi wa RAB akaba ashinzwe programu y'ubushakashatsi ndetse no kurwanya ibyonyi tuguhaye ikaze mu kiganiro urakoze ganza yego muri iki kiganiro kandi turi buze kuba turi kumwe n'umuyobozi w'akarere ka Gicumbi wungirije ushinzwe iterambere ry'ubukungu ni Uwera Parufete madamu visimeye tubaha ikaze mu kiganiro urakoze cyane nsuhuje abatwumva yego muri iki kiganiro kandi turi buze kuba turi kumwe n'umuyobozi w'akarere ka Gatsibo wungirije ushinzwe imibereho myiza y'abaturage ni madamu Marceline Mukamana nawe turi buze kuba na ku murongo wa telefone kuko mu ntara y'Iburasirazuba nkuko twari twanabikomojeho ni hamwe mu hari iki kibazo cy'ibyonyi mu murima turi buze rero kumwakira ku murongo wa telefone igihe nikiza kugera muri iki kiganiro turi buze kuba turi kumwe n'uwitwa Nzeyimana Jean Chrysostome akaba ashinzwe ubuhinzi n'umutungo kamere mu karere ka Gicumbi Kristo tubaha ikaze mu kiganiro murakoze cyane muri iki kiganiro turi buze kuba turi kumwe na Dr. Kayumba John akaba ari umuyobozi wa RAB mu turere twa Gatsibo na Nyagatare birumvikana inzego z'ubuhinzi twifuje yuko zigira uruhare muri iki kiganiro kugira ngo abaturage babashe byibuze kuba basubizwa kandi mu wenda muri kino kiganiro tubwire n'abadukurikiye muri kino kiganiro turaza kuba turi kumwe n'abanyamakuru bacu batandukanye badukora inkuru zitandukanye harimo Lionel Tangishatz harimo twishimire Valence ndetse tukaza kumva n'abaturage bo mu karere ka Kayonza nabo hari ibyo bagaragaza kubijyanye n'ibyonyi bibugarije muri ibyo bice muri cyo kiganiro kandi ushobora kugiramo uruhare nawe wowe uduteza amatwi ushobora kutwandikira ubutumwa bugufi cyangwa se ukaduhamagara kuri 0789951817 Mu gutangira iki kiganiro tugize amahirwe Desire ni kiganiro dukoze turi mu itangira ry'igihembwe cy'ihinga 2025 reka n'ubundi tugaruke ku nsanganyamatsiko tunariho twagiriwe ubuntu bwo kuza kubana na Dr. Athanase akaba ashinzwe n'ubundi no programme yo gukumira ibyonyi muri RAB twagira ngo noneho Dr. mutubwire kugeza kuri ubu ngubu ishusho y'ibyonyi biri mu mirima y'abanyarwanda yo muri hirya no hino bihagaze bite murakoze
anabanza gushimira ubuyobozi bwa radio ishingiro kuba bwaduha uyu mwanya kugira ngo igikorwa cy'iyamamaza buhinzi igihe cyo gutangira igihembwe cy'ihinga. Wenda ntago ndajya muri byinshi bijyanye n'ibyonyi mvuga buri gihingwa, gusa icyo navuga ni uko urebye imindagurikire y'ibihe uko isi iteye ko bigenda bihindagurika ibyonyi n'indwara bigenda byiyongera. Ariko nk'ikigorabu dufatanyije n'abafatanyabikorwa bacu ari uturere imirenge tugerageza gukangura abahinzi kubirwanya. Dutanze nk'urugero mu buhinzi bw'ibigori, muzi uko ari icyorezo cyaje cyangwa icyonyi cyitwa nkongwa idasanzwe. Hari n'ibindi bigenda biza mu mbuto, mu mboga, nk'utumatirizi mu myembe, ukabona ibyitwa mukondo w'inyana cyangwa muhuhuzi mu bihingwa bitandukanye, mu rutoki amo za kirabiranya, amavirusi agiye atandukanye. Ni ukuvuga yuko ibihingwa byose bifite n'ibinyabuzima, ni nk'uko umuntu arwara nabyo indwara zihoraho n'ibyonyi, ariko tugerageza guhangana nabyo. Murakoze cyane. Reka tujye ku ruhande rw'abaturage. Hari abakorera ubuhinzi mu murenge wa Muko mu karere ka Gicumbi ahazwi nka Cyamuhinda, barimo kuvuga ko ubuhinzi bwabo bukomwa mu nkokora no kutabona imiti yica ibyonyi, bagasaba ko ino miti nayo yajyaho nkunganire ya leta kugira ngo banayibone ku gihe nibibangamira ubuhinzi bwabo. Umunyamakuru wacu Itanga Ishatsi Lionel yagiyeyo aganira nabo, reka tumwumve mu nkuru irambuye yaduteguriye. Imihindagurikire y'ibihe yatumye mu buhinzi haduka udukoko n'indwara bitari bisanzwe birimo nkongwa idasanzwe izwi nka foru amiwa mu bigori, utumatirize mu myembe, urunyo rw'inyanya n'ibindi. Icyakora nubwo bimeze uko ariko, abakorera ubuhinzi mu gishanga cya Cyamuhinda mu murenge wa Muko nta miti yica ibyonyi bahabwa, ubuhinzi bwabo bukazahazwa n'ibyonyi nabo bakisanga mu bihombo. Ubwo nkongwa iyo ikiriye kikimera ubwo kiba gipfuye ntabwo kirenga iyoye. Barasaba ko nk'uko bunganirwa ku ifumbire n'imbuto y'indobanure byaba kimwe no kuri iyi miti y'ikibyonyi, kuko ngo kenshi bakunze kuyibura yewe ngo nahiri ikaba yigondera umugabo igasiba undi. Imiti hari abashoramari bayizana ayaguciye yose ukayamuha, kuko nta kundi guhariranya kubera yuko nta handi wayikura. Turasaba kugira ngo mbese tubone umuvugizi atanga iyo mbuto n'ifumbire, niyo miti ikaba ihari bakatugenera igiciro kitari kirekire cyangwa se kitarimo n'igihombo ikaba iteganyijwe. Mbese ntago tumenye aho tuyishakira, ibifite bakeye kandi naho ubonye hari ubwo uburi ku giciro kiri hejuru igashobora kugura bakeye, nk'iyo bifatikanyije nk'abantu batatu bagateranyiriza agacupa begeranye bagatera ikibazo kigakemuka. Uwera Profete, umuyobozi w'akarere ka Gicumbi wungirije ushinzwe iterambere ry'ubukungu, avuga ko mu gihe hagishakishwa uko imiti y'ikibyonyi yashyirwa kuri nkunganire, abahinzi nabo bagomba kwishakamo ibisubizo. Ngira ngo rero icyo cy'imiti y'ibyonyi keretse habaye hari abacuruzi wenda batayirangura ngo yegerezwe abaturage, nicyo twasuzuma neza tukareba ko bikorwa, hanyuma yaba ihari ahubwo tugashishikariza abaturage kubigiramo uruhare kugira ngo nabo bumve ko bagomba kwigurira umuti urwanya iyo ndwara. Ikindi gikomeye cyane ku bahinzi, ngira ngo wenda numva ibyo byifuzo byabo by'uko byashyirwa kuri nkunganire, ibintu byinshi mu buhinzi biri kuri nkunganire, hari byinshi bakirekera amayiko bitari kuri nkunganire, nibyo dukorera ubuvugizi ariko mu gihe ibyo bitarashyirwa mu bikorwa cyangwa bitarabonerwa igisubizo numva abahinzi badakwiriye kwicara. Abahanga mu by'ubuhinzi bagaragaza ko imiti y'icudukoko ikoreshwa nyuma y'izindi ngamba zigamije gutuma umusaruro wiyongera, zirimo gukoresha imbuto z'indobanure zaguzwe ahantu hizewe, gukoresha ifumbire mvaruganda n'imborera, guterera igihe, kubahiriza intera yo guteraho, kuvomerera mu gihe imvura ari nkeya, gusura umurima kenshi ngo ibyonyi bitazazamo utabizi n'ibindi. Ni mu gishanga cya Cyamuhinda mu karere ka Gicumbi, nanjye nditanga Ishatse Lionel. Rakoze cyane umunyamakuru wacu Itanga Ishatse Lionel, ni inkuru yadukoreye mu cyumweru gishize, hanyuma tugeze n'umugisha kuba turi kumwe n'Uwera Parfaite, umuyobozi w'akarere ka Gicumbi wungirije ushinzwe iterambere ry'ubukungu. Nyuma y'iyi nkuru mwaragenzuye kino kibazo kuri ubu ngubu murimo kugikemura hiki Parfaite? Murakoze. Numvise abaturage baragaragaje ibibazo bitandukanye, harimo kutabona imiti yica ibyonyi, aho umwe yavuze ati ntitumenye aho tuyishakira, aho bayifite aba bari bake.
ntekereza ko abacuruzi b'inyongera musaruro batangira kuyirangura babona ko koko bateganya yuko ibyonyi bishobora kuba cyane cyane nk'igihe habaye impinduka z'ibihe nk'uko nguko byabaye rimwe na rimwe rero usanga hari bamwe batayifite abandi bayifite nigenzura tugomba gukomeza ariko tukanakomeza ubukangurambaga muri bagurudira cyangwa se abacuruzi b'inyongera musaruro kugira ngo bajye bateganya byose ku buryo umuhinzi yabibona aho yabibona muri cyamuhinda akabona muri rutare yagera muri rwamiko naho akayibona naho tujye tubihasanga hanyuma kirizo bana tugarutse inyuma kuri iyi ndwara abantu bahinze n'ubundi bahoze bagaragaza ko n'ubundi mukuri cyane iby'ubuhinzi hafi iyi ndwara iterwa n'iki ikira cyonyi cyankongwa mu by'ukuri rero n'ubundi kubera ko yororoka iteye amagi ya magi niyo agenda akomeza avamo izindi nkongwa uko nyine igenda ikura igenda yihinduranya uyu munsi ni nkongwa nyuma ukwikura nyuma ikazavamo ikinyugunyugu kikaguruka cyaguruka kigatera amagi ya majya kongera kororokamo izindi nkongwa zikangiza icyo dukora rero nuko icyo gihe rero nkongwa iyo wateye umuti neza ukawutera udahushura nkongwa irapfa rwose kandi ukawuterera igihe nanone kuko ushobora kujya gutera umuti nanone ugasanga uwuteye mu gihe kitari cyo ubundi umuti uba ugomba guterwa mu gitondo kare kare cyangwa ugaterwa ku mugoroba igeza nkongwa zitangiye gushaka kwa ukazigiye kona rakoze cyane Chrysostom hanyuma Dr. Tegekimana abaturage haruruhare baba bafite mu kuba bashobora kuba bakwikurira bino byonyi mu mirima yabo cyane cyane duhereye no kuri iki cyankongwa bavugaga murakoze hari indwara zimwe na zimwe zikwirakwira biturutse ku burangare bwa muntu dutanze urugero rwa nkongwa uburangare bwacu nk'abahinzi bushobora gutuma ikwirakwira aho mugenzi wawe arayirwanya uyu munsi we ntuyirwanye urumva nta kintu mugenzi wawe aramufashije kuko izaturuka mu murima wawe yongere ijye muri wa murima uwarwanije yari yateyemo imiti cyangwa se n'ubundi buryo bukomatanije bwo kwirwanya arakoze cyane Dr. Athanase hanyuma diza twababwiye yuko mu kanya turi buze kwerekeza no mu ntara y'Iburasirazuba hamaze iminsi havugwa ikibazo cya mukondo w'inyana ngira ngo abagiye bakurikira amakuru n'ibiganiro bya radishingiro mu bihe byatambutse bakomeje kubyumva na n'ubu ngubu abahinzi muri iki gihembwe cy'ihinga baragaragaza yuko hari icyonyi kibabangamiye nagira ngo wenda mbere ko tuza no kwakira n'umuyobozi w'akarere ka Gatsibo wungirije ushinzwe imibereho myiza y'abaturage Marceline nawe mu nyirubuze kuduhereza musanzu muri iki kiganiro kugira ngo tubanze twumve iyi nkuru turibuze kugaruka mu kanya nibyo ni inkuru umunyamakuru wacu tunari kumwana muri studio Emmanuel Gatararaganza yaduteguriye ku cyonyi cya mukondo w'inyana mu karere ka Gatsibo reka tuyumve ikibazo cy'imikondo y'inyana tuma imyaka itamera byaranze pe aba ni bamwe mu baturage bo mu bice bitandukanye by'akarere ka Gatsibo bavuga ko bahangayikishijwe n'ikibazo cy'utu dusimba twa mukondo w'inyana ngaho tujya mu butaka tukarya imbuto yose bateye cyangwa yagira ngo irameze tukayataka mu mizi mikondo y'inyana yo iraza hasi wayenga igihingu cyayo cyose yo igahita ica hasi ikagenda icamo kabiri imbuto watereye yose igahita yuma ikuma ntimere byaranze pe twaragerageje byaranze twabuze umuti twashyiramo aba baturage bavuga ko bafashwa kuyirwanya ngo kuko kubgabo nako batagize niyo mpamvu tujya n'umuntu ko bivugize tubone ko twabona umuti w'iki mukondo y'inyana ikintu kinini iyi sezonya ni ya gatatu cyozo cy'igera cy'imikondo y'inyana ingaruka nuko yiteye imyaka yose n'ubundi niko n'ubundi irayitirye kecira hasi imyaka n'imere turifuza ubuvugizi abashakashatsi bashaka uburyo ki babona umuti w'imikondo y'inyana Sekanyange Jari Onari umuyobozi w'akarere ka Gatsibo wungirije ushinzwe iterambere ry'ubukungu nawe aravuga ko iki kibazo bakizi ngo banakigejeje muri lab ngo barebe niba hari icyo bafasha aba bahinzi harushakashatsi buri mu bikorwa ku bufatanye na lab kugira ngo barebe niba haboneka umuti wakwicaye mukondo w'inyana ntugire ingaruka ku bihingwa Dr. Wamahoro Florence umuyobozi wungirije muri lab ushinzwe ishami ry'ubuhinzi nawe avuga ko iki kibazo bakizi aharakomoza ku cyo barimo gukora mu gushaka igisubizo ndetse n'inama agira abahinzi nibyo koko utudukoko twitwa mukondo w'inyana turatuzi ko duhari turimo gukora ubushakashatsi nibyo kugira ngo turebe mu miti isanzwe ihari imiti dushobora gusiga imbuto mbere yo kuzitera noneho twazitera twazitiga iyo miti tukareba ko twadusimba tutazazirya biracyari mu bushakashatsi ntabwo turagera kuri
rezilita twashobora kugeza ku bahinzi ariko bigeze ku kigero gishimishije turi kubigerageza ku gihingwa cy'ibishimbo igihingwa cy'ibigori ndetse n'igihingwa cy'ibirayi twumva igihe ubwo bushakashatsi buzaba bwasohotse buzagira contribution muri mu butumwa buhabwa abahinzi cyane cyane mu bijyanye no kurwanya utudukoko twa mukondo w'inyana no gushishikariza abahinzi gukoresha ifumbire y'imborera iboze neza. Ikibazo cya mukondo w'inyana mu karere ka Gatsibo si ubwa mbere cyumvikanye mu itangazamakuru kuko no mu mwaka w'2022 abaturage batandukanye mu bice by'umirenge ya Kabarore na Rwimbogo bari batangarije radio Ishingiro ko utu dusimba twabakuye ku isuka. Kuri ubu utu dusimba twiganje mu mirenge ya Kiramuruzi, Kabarore, Gitoki na Ngarama. Ibisaba inzego z'ubuhinzi kugihagurukira na cyane ko babahinzi ngo ntako batagize ariko ngo byaranze ibi by'ubusa. Nge ndi Emmanuel Gatararaganza, Radio Ishingiro mu karere ka Gatsibo mu burasirazuba bw'u Rwanda. Yarakoze cyane umunyamakuru wacu Emmanuel Gatararaganza ku murongo wa telefone. Turi kumwe n'umuyobozi wungirije w'akarere ka Gatsibo ushinzwe imibereho myiza y'abaturage, twamwakira. Mwaramutse neza, muraho? Yego, mwaramukanye amahoro. Karamukanye amahoro mu karere ka Gatsibo. Yego. Nkuko mwabyumvise mu kiganiro, turi mu kiganiro kirimo kugaruka ku gushakira umuti ibyonyi byibasiye ibihingwa bimwe na bimwe bigiye bitandukanye hirya no hino mu ntara y'Amajyaruguru ndetse no mu Burasirazuba. Ubu rero tugeze mu karere ka Gatsibo, hari icyonyi cyitwa mukondo w'inyana. Iki cyonyi mukomeje mukora iki mu rwego rwo kugira ngo mugikumire? Murakoze cyane. Nkuko byaje bigarukwaho mu cyegeranyo maze gutambuta kimaze kunyuraho, cyo dukomeje gukora ni ukuganira n'abaturage muri iyi mirenge ubona cyonyi kiganjemo nicyo twakwita nko gukumira nk'ibyo bagarutseho bigendanye no gukangurira abahinzi gukoresha ifumbire iboze neza. Rero nicyo turimo turakora. Ikindi noneho no guhinga bagasanza neza. Ikindi rero ni ukubabwira ko koranye na RAB, natwe dutegereze ko igihe haboneka umuti twazawubagezaho, cyane ko kugeza ubu nta muti turabona wagaragajwe n'ubushakashatsi. Hanyuma Vice Mayor, yarakoze cyane. Reka tugaruke hano muri studio, turi kumwe na Dr. Athanase n'ubundi mu byashinzwe yashinzwe ubushakashatsi. Kugeza kuri ubu ubushakashatsi kuri mukondo w'inyana ubu ngubu mugeze ku kideje. Murakoze. Mukondo w'inyana ntabwo ubusanzwe ari icyonyi, ni ibyo bita inshuti z'abahinzi, ifasha mu gushwanyaguza ibishingwe cyangwa ibyatsi byagiye mu butaka. Kuva kera twarazibonaga ariko ni inshuti z'abahinzi, ariko bigenda n'ibihindagurika ry'ibihe cyaje guhinduka icyonyi cyangiza ikintu cyose umuntu ashyize mu butaka. Mu makuru twashakashatse cyane cyane mu ntara y'Iburasirazuba muri Gatsibo na Nyagatare, byagaragaye yuko mu butaka ibipimo byakorewe muri laboratwari, ubutaka budafite ifumbire ihagije ariho mukondo w'inyana ikunda kujya. Ikindi nk'uko Dr. Florence yabivuze na Vice Mayor akabikomozaho, byagaragaye yuko umuntu ukoresha ifumbire itaboze neza, ibyo byose bigeze mu murima rwose biba biri kumukurura mukondo w'inyana. Mu bushakashatsi twakoze bwakorewe muri Rwamagana, Nyamagabe na Rubavu, byagaragaye yuko hari imiti iba mu Rwanda ushobora kubanza gusiga imbuto mbere yo gutera, bikaba byagabanya ku kigero kiza kuri 80% mukondo w'inyana. Ariko ibyo byose biracyari mu bushakashatsi, ntago amakuru ya nyuma yari yaboneka. Ubwo namara kuboneka nibwo azashyikirizwa abahinzi. Murakoze cyane cyane ko nino nkuru twari twayikoze mu cyumweru gishize. Abaturage murumva yuko ubushakashatsi bugikomeje mu rwego kugira ngo mukondo w'inyana ibashe kuba yabonerwa umuti urambye. Ku rundi ruhande, reka twongere tugaruke mu ntara y'Amajyaruguru mu Burasirazuba n'ubundi turi buze nanone kwagaruka mu kanya. Mu Majyaruguru rero, umunyamakuru wacu tuyishimire Valence nawe yadutegura inkuru ivuga yuko hari ikindi cyonyi kirimo gufata mu migozi y'ibijumba cyitwa uburima. Reka tucyumve nacyo. Ibijumba byanyu urabona ko uburima bwabimazeho, imigozi narateye byaranze, ndi kwahira n'amatungo ntagarabirya ubungundi kubitabona. Umugore yaje gukura ibijumba byaraboze, amanka ntago ziri kubirya, ubu turi mu gihombo.
Uyu ni umuhinzi dusanze mu murima w'ibijumba bye ariko ahira imigozi ubona ko itakigira amababi ari kumwe n'umugore barijimye mu maso kubera igihombo batewe n'ibijumba byabuze arasobanura ko imigozi yarewe n'ubusimba bahisemo kwita uburimo ni ikibazo rusange baratabaza ubuyobozi ngo barebe ko hari icyo bwabafasha mu guhangana n'ibi byonyi kuko ubu buryo bagerageje gukoresha nta musaruro bwatanze iki cyorezo cy'uburima aho bwageze mu migozi nta kintu gisigara birakokora ubugozi bukaba nk'inshari noneho nta gushora nibyeze birabora twakize imana Alphonse nyobora umudugudu wa Rwagihura abaturage rero bafite ikibazo cy'uburima nko kwabyumvishe uburima butumereye nabi rwose kandi iyo waye umuturage ufite inzara ntago ubasha kugira ngo uyobore umuturage mwiza wifuza nuko bavuga ngo ibijumba bavanagamo mituweli bagatangira habana amafaranga yo kurya nibikoresho na ni forume zikabonera none rero uburima butumereye nabi rwose mudukorera ubuvugizi pe a kintu gishoraho n'imigozi iragenda igakokoka ahubwo ugasanga hamezemo ibyatsi nta kindi kintu cyongera kugarukaho iyo tudateye umuti ubu inzara itumereye nabo Dr. Ategekimana Tanaze umuyobozi ushinzwe gukurikirana ibihingwa mu kigo cy'igihugu gishinzwe ubuhinzi n'ubworozi RABU avuga ko iki kibazo batari bakizi ariko bagiye kugikurikirana bakagishakira igisubizo anahera atanga inama kuri aba bahinzi icyo nababwira tugiye gukurikirana icyo kibazo tukamenya icyateye uko kwangirika kw'ibijumba byabo tukabagira inama kandi ikigo cy'ubuhinzi n'ubworozi cyiteguye gufatanya nabo mu guhangana n'icyo cyorezo cyaba cyahanye tugiye kubikurikirana pe ubwo twaganiraga n'abo bahinzi batugaragarije impungenge ndetse n'imbogamizi bafite ku hazaza h'imibereho yabo mu gihe nta cyakorwa vuba mu bwashyi bw'ibyonyi cyane ko ngo bafata ibijumba nk'igihingwa cy'ibanze mu buzima bwabo bwa buri munsi nge ndi tuyishimire Valence iyi ni radio shingiro aha ni mu karere ka Gicumbi ndetse na Rulindo arakoze cyane mugenzi wacu twishimire Valence turacyari mu kiganiro zindikanye ijambo aho turimo kugaruka ku ngingo igira iti abaturage barasaba kwegerezwa imiti yica ibyonyi kuko bituma barumbya nkuko nubundi nabangaba tumaze kumva muri inkuru ya mugenzi wacu bari bakomeje kugenda babigarukaho hanyuma reka tugaruke kuri iki cyorezo noneho gifata ibijumba wera parfait umuyobozi wa kareka Gicumbi wungirije ushinzwe iterambere ry'ubukungu iki kibazo murakizi njye ntabwo nari nkiza ahubwo ubwo umunyamakuru yajyayo agahita mbwira kuko nk'icyaba ari nk'impuruza agahita mbwira tukakorana n'abagronome tukakorana na RABU station ya Rwerere nk'uko babivuze tukajya kureba ikibazo cyari cyo noneho wenda tukaba twashaka uburyo cyakemuka nk'uko rero n'ubundi doctor yabivuze ubwo n'ukorana na RABU twamenye ngo ikibazo ni ikihe ubwo rero numva n'amakuru tumenye twumva tuzasesengura kugira ngo dushake igisubizo niba hari n'uruhare rw'abaturage rurimo inama bagirwa z'ibyo bakora tukabishyiramo imbaraga dufatanyije twese kugira ngo icyo kibazo kitazongera kugaragara yego niyo mpamvu tuba twana batumiye mu kiganiro Chrysostome ushinzwe ubuhinzi mu karere ka Gicumbi iki cyonyi cyo gifata imigozi y'ibijumba ni iki wakivugaho murakoze uburima mu by'ukuri aba ari utuntu tumeze ni nk'utunyabwoya hanyuma utwo tunyabwoya ni iyo turi mu migozi y'ibijumba turya amababi hanyuma twamara gucagagura amababi niko tugenda dukura uko dukura tukihinduranya twamara kwihinduranya tugazahindukamo utunyugunyugu icyo dusaba abahinzi ni ugusura kenshi imirima yabo kandi ubuhinzi bw'ibijumba bakabufata nk'ubuhinzi bw'ibindi bihingwa niba ahinze ibijumba akumva ko agomba no kubagara agakuramo bya byatsi bibi hanyuma akahasura kenshi yabona utwo ubwo burima bwagezemo nubundi akaba yatera umuti ni wa muti nubundi wica ubusimba yateramo roketi yateramo spermetrine uburima burapfa bukavamo rwose urakoze cyane Krizo hanyuma Dr. Athanase mu byo abaturage bagaragaza nyine baragaragaza ko ari cyonyi cyabateye kandi mu byukuri kiri kubarera umusaruro murakomeza gukora iki mu guhashya iki cyonyi cy'uburima urakoze tugiye no kubegereza ubu ngubu nkuko nabivuze ya miti iba twakwita ikigega cyo gufasha mu bihe bidasanzwe byabaye bariya nabo b'ibijumba bari mu bihe bidasanzwe turakora na station ya Rwerere ku buryo rwose bagizwaho umuti wo guhangana n'ako gakoko
Murakoze cyane abadukurikiye namwe tubibutse ko mushobora gutanga ibitekerezo muri kino kiganiro aho mushobora kutwandikira kuri 0789951417 iyo nimero ushobora kuduhamagaraho ukaba wanatwandikiraho ubutumwa bugufi ugira ikibazo ku bijyanye n'ibi byonyi biza mu mirima yanyu ndetse ukabaza n'ikigomba kuba cyakorwa bitewe naho uherereye. Kurundi ruhande dusubire mu burasirazuba. Yes, dusubire mu burasirazuba. Twari twabikomojeho ko tuza no kwakira umuyobozi wa Lab Station ya Gatsibo ndetse na Nyagatare ni Kayumba John, nawe mukanya turibuze kumwakira ariko December iko tumwakira rika tubanze twumve abaturage bataka mu byukuri icyorezo gifata cyane cyane imbuto. Turibuze noneho kugaruka mukanya twakira Kayumba John. Ni imyembe. Yeah, ni imyembe. Twarayezaga myinshi ariko ubu ngubu turi kubona biri guhinduka. Indwara y'ibiti niyo iri gutuma imyembe itaza. Hari imyembe myinshi rwose ku buryo abantu baryaga rwose bagasagurira n'amasoko. Imyembe yarapfuye kubera ubwo bukoko bavuga ngo ni ubumatirizo. Nyine ibiti byarapfuye, byararwaye, ubu nta muntu ukirya imyembe. Narabitemye byari bibiri, narabitemye harimo twa dukoko, byari byaragwaye n'amababi yarashijeho byarumye. Aba rero ni bamwe mu baturage mu bice bitandukanye by'intara y'Iburasirazuba bagaragaza uburyo ututumatirizi dukomeje kubangiriza ndetse twanabaciye ku myembe nk'uko babisobanura. Hanyuma Desire ku murongo wa telefone turi kumwe na Kayumba John, akaba ari umuyobozi wa Lab Station ya Gatsibo ndetse na Nyagatare. Kayumba John, mwaramutse neza. Mwaramutse neza n'abashyitsi. Yego yego, tubaha ikaze mu kiganiro Zindukanye Ijambo. Ya murakoze cyane. Hanyuma twahoze twumva abaturage bo mu ntara y'Iburasirazuba bagaragaza ibyonyi nka kimwe mu bibabangamiye, ariko noneho reka dukomoze kuri tuno tumatirizi nka Lab ikorera n'ubundi muri icyo gice cy'Iburasirazuba. Iki kibazo cy'aba bahinzi murakizi? Ya ikibazo turakizi. Icyagaragaye nuko utumatirizi tuza ku myembe bitewe nuko idakorerwa neza, aho kandi twamaze kugera ushobora kuturwanya tugacika, kuko nko muri Lab natwe Lab ishami rya Nyagatare duhinga imyembe, dufite umurima munini w'imyembe kandi nta tumatirizi turimo. Icyakorwa kugira ngo dufashe bano bahinzi b'imyembe ni uko buri muhinzi aho ari afite agoronome w'umurenge bakorana, ashobora kumuhamagara akamubwira ati iki kibazo cy'itumatirizi, then ba agoronome bakaba batubwira ahantu hose hari abahinzi bafite icyo kibazo, noneho Lab ikabona kumanuka ijya gusura abo bahinzi no kubereka ukuntu batera imiti, ukuntu bayifungura, ko nanone hakabaho gukurikira gutera umuti. Numva aricyo nakivugaho. Urakoze cyane Kayumba John, turagushimiye. Hanyuma dizayinyemerera tugaruke hano muri studio. Birumvikana twagize amahirwe no kuba turi kumwe n'abashinzwe ishami ry'ubushakashatsi muri Lab. Iki kibazo cy'utumatirizi Dr. Athanase, nibwira yuko musanzwe mukizi, ubushakashatsi bwagaragaje iki wenda mu kuba cyahashywa? Murakoze. Utumatirizi ni icyorezo cyangwa icyonyi cyaje mu mwaka wa 2019 gitangira cyane mu ntara y'Iburasirazuba, ariko kigenda gikwirakwira ku buryo haciye umwaka kimaze gufata hafi mu gihugu hose. Ariko guhera icyo gihe twatangiye kampanye yo gukangura abahinzi uburyo bwo kurwanya utwo tumatirizi. Mu nkuru yatambutse mwumvise uko abahinzi bavugaga ngo afite ibiti bibiri afite kimwe, aho cyane cyane tubakangurira gukonorera igiti kugira ngo kijyemo urumuri, bagakoresha imiti yo kurwanya utumatirizi ari za roketi, spermetine, abamegitine n'indi, kandi bagatera bibanda munsi y'ikibabi. Iyo umaze gutera inshuro eshatu byibura uwamaze guhangana n'utumatirizi. Murakoze. Murakoze cyane. Twinjiye mu mwanya noneho w'ibitekerezo by'abaduteze amatwi, by'umwihariko ushobora kuba uri umuhinzi uyu munsi ukaba hari igitekerezo watanga ku bijyanye n'ibi byonyi birimo kuza mu mirima yanyu, cyangwa se ukaba wanatanga n'inyunganizi muri kino kiganiro, ushobora kuduhamagara kuri 0 7
8995817817 ndetse ukaba wanatwandikira ubutumwa bugufi kuri iyo nimero. Muri studio turacyari kumwe na Chrysostome Nzeyimana ashinzwe ubuhinzi n'umutungo kamere mu karere ka Gicumbi. Turacyari kumwe kandi na Uwera Parfait n'umuzo wa karere ka Gicumbi wungirije ushinzwe iterambere ry'ubukungu. Turacyari kumwe na Dr. Hategekimana Atanazi akaba ashinzwe ubushakashatsi ku byomyi. Yes, mu kigo cy'igihugu gishinzwe ubuhinzi n'ubworozi RAB. Yego. Reka rero twakire abantu gatarara hari ubutumwa bugufi bwatangiye kutugeraho. Umwe mu batwandikiye yavuze ati turabaza abatumirwa icyonyi cyitwa igishorobwa cyagiye mu myaka y'ibishyimbo, ibijumba, imyumbati, mwadufasha iki mu kukibonera umuti? Nuwo bita Jose ari abita nyabushingitwa. Reka tujye no ku murongo wa telefone. Mwaramutse neza. Mwaramutse. Mwaramukanye amahoro. Numusanza mugarura katoba jimu nyagatare. Yego mugarura. Reka mazamba kimi yajigani na maanyi mazanyane huwe jikuliche jereche usimba. Nukuriko se mjirake tunuko mraba fukizibachu awarapu wajirake za rishashiri mchubu simba na unumu bishimbo vya usimba vya jesembo. Haya nikini wa mkaringi mnyembe umudi mnyembe ya rabu. Uja kujira kuna mbuka sa mnyembe wala fache wala kwa hivyo vinu. Yakobo ari igicumbi mu kagari kake yagateke ati ndabashimiye kuri icyo kiganiro uzindukanye jambo. Ati cyakurwa nuko ubuyobozi bwakwegera abaturage bakabereka uko barwanya utwo tumatirizi nuko bafungura umuti. Tugaruka ku murongo wa telefone. Mwaramutse neza. Mwaramutse Beze. Yego. Uriza na Gatarara. Uramutse neza. Uriza n'abatumirwa nabo nabashoje. Barakumva. Muravugana na dukoze mabare ruhindu noneho. Mwe murenge. Umurenge wa Rukomo mu kagari ka Mabare. Mu karere ka Gicumbi. Ni mu karere ka Gicumbi. Yego. Kintu nakibariza nk'abayobozi. Hariho ukuntu badushishikariza nko guhinga ikintu ndaka yabo ibishyimbo yabo n'ibigori. Ariko akajya habaho nk'igihe cyo gutinda hari ukuntu ibisimba bita byataka ibishyimbo by'abaturage na naho biragera. Abaturage ubundi bakabishimira abantu babakuriye ntibagire iyo miti ngo ibagereho hakiri kare, bakazayizana nta gihe ibintu byararangije gupfa. Buriya biterwa n'iki? Yego baragusubiza. Baze kuza kubisobanurira impamvu batinda. Yakoze cyane. Hanyuma witwa Diogene ari rya rubanza ati mutwegereze imiti yunganiye kuko ibyonyi biraturembeje n'ukuri. Reka tugaruke no ku murongo wa telefone. Turakira abantu batatu ubundi tugarukana muri studio dusoma n'ubutumwa ubundi abatumirwa bacu bagire icyo bavuga ku bitekerezo murimo gutanga ndetse n'ibibazo murimo kubaza. Baramutse neza. Yego Gizaya waramutse. Waramutse waramukanye amahoro. Yego ni dusaba umugisha. Yego. Mererereye ahantu bita Kimbwa umurenge ni wa Kabarore. Yego muri Gatsibo. Muri Gatsibo hafi ya Kibondo. Yego. Urakoze cyane ku mutumirwa watuzaniye. Dufite abatumirwa batandukanye. Yego. Rero ikibazo rwose cy'imikondo y'inyana kiraterembeje hano Kimbwa pe nimba hari n'ahandi biri rwose simbizi ariko twebwe birakabije pe. Turatera ibigori n'ibimere, twatera ibishyimbo n'ibimere, mbega ubwo urumva ko yuko hazaba ikibazo cy'inzara y'ibiribwa. Umwumbati turashyiramo n'umere, ubusimba bukawukota neza neza ugategereza ko umera ukawubura. N'ubu ngubu mu mbuga hano ndi mu rugo iwanjye rwose burimo buraragata mu mbuga rwose. Buratambagira ukabubona, ni ubuntu bumeze nk'imikondo y'inyana butoya. Uratera ibigori n'ibimere rwose umurima ukabona ni imbuga ukajyaho ni ikibuga. Bamutugiriye neza rwose mudushakiye ikibazo cy'ibi bisimba rwose bikaba byavaho. Koze cyane. Namwe murakoze rwose. Hano Simbwa mu mudugudu wa Simbwa muzadusure rwose. Yego. Dizaya n'ubundi bitekerezo byinshi ndi kubona bisaba nkunganire. Uyu nguyu yagize ati ni mu Rwanashyaka ari aho bita Ngondore. Tubashimiye kuri icyo kiganiro uzindikanye ijambo mwazanye uyu munsi. Ati ikibazo cy'utwo dusimba kigomba gucika. Reka tugaruke no ku murongo wa telefone. Mwaramutse neza. Muraho Dizaya. Muraho murakomeye. Nshimiyimana Katabage mu bita Ferigoma. Yego. Petre Mac, natwe icyo kibazo cy'ubusimba kiraturembeje. Gufata ibishyimbo, ibigori kuri nkongo yabyishe. Wagira ngo umuti urangire umuti wabyo. No mu bunyobwa hose. Murakoze cyane.
murakoze ni n'abatumirwa mwadutumiriye murakoze. Tugiye kwakira umuntu umwe bwo tugarukana muri studio twita tugana no ku musozo w'ikiganiro cyacu zindukanye ijambo cy'uyu munsi. Mwaramutse neza. Mwaramutse Katarara. Mwaramukanye amahoro. Yego. Bavugana na Ndayishimiye Katabajya mu Karere ka Nyagatare. Mansurize no kuri aba batumirwa. Yego, barakumva. Ubwo rero ikibazo cya Mukondo w'Inyana kirimo rwose kiratrembeje pe. Ibirayi ntabwo tukirya ibirayi, ibigori nabyo biri gucikamo kabiri. Ubwo rero ikibazo kirakomeye cyane. Urakoze cyane. Urakoze namwe. Urakoze cyane. Yes, barakoze cyane abadukurikiye. Tugaruke muri studio duhere n'ubundi kuri Dr. Athanase, umukozi wa RAB kuri ishami ry'ubushakashatsi no kurwanya ibyonnyi n'ubundi. Dr. ibibazo byagiye bibazwa, hari ibyo nabonaga mugenda mwandika, wenda twabahereza umwanya mukagira icyo mugenda mubivugaho. Urakoze. Nagira mvuge ku kibazo kijyanye n'ibyonnyi biri kugaragara mu bishyimbo. Nubwo wenda ntahageze ariko nkurikije uko yabivuze, ni ibyonnyi bita inda cyangwa ubunduguru. Udusimba tw'umukara dutondagera ku gishyimbo tukanyunyuza amatembabuzi y'igihingwa cyangwa ibishyimbo. Utwo dusimba tugaragara iyo imvura yabuze hakaba izuba ryinshi. Ku babishoboye bashobora kuvomerera mu gihe imvura itari yagwa, ariko mu batabishoboye bashobora gukoresha ya miti Roketi, Supermetrine, Alpha Supermetrine cyangwa se indi miti yose bagirwaho inama n'abafite n'abacuruza inyongera musaruro cyangwa n'abacuruza imiti. Ababivuze henshi Katabagema, Mugarura, Sarigoma bose n'utwo dusimba inda cyangwa ubuhunduguru. Hari abavuze ku bijyanye n'uko imiti itunganirwa, Visime yabivuze, mu gihe iyo programu itari yabaho tugomba kwishakamo ibisubizo, tugomba kwishakamo ubushobozi. Ntekereza umuhinzi uhingira isoko, umuhinzi ugomba kuba umunyamwuga, nawe yakwiye kumva yuko muri ubwo buhinzi bwe agomba kugiramo uruhare. Hari undi wavuze kuri Mukondo w'Inyana uri Kabarore, icyo tugiye kugifata by'umwihariko tubasure turebe, kuko ibyo navuze haruguru bijyanye no gukoresha ifumbire itaboze cyangwa se umuntu agahinga nta fumbire ashyiramo akoresha y'imvaruganda gusa, ibyo byose iyo umuntu agezeyo ashobora kureba ikintu kiri gutuma ibyo byose biba. Rero twabyanitse tuzajya gusura uwo murenge wa Kabarore. Niba ari Simbwa ntabwo ni Simbwa, tuzari ka Simbwa. Yego, murakoze cyane. Reka twakire kandi Wera Parfite, umuyobozi w'Akarere ka Gicumbi wungirije ushinzwe iterambere ry'ubukungu, nawe agira icyo avuga ku by'abaturage bagaragaje mu kanya bamaze kuduhamagara ndetse no ku butumwa bugufi. Mwanya ni uwanyu. Murakoze. Rero urabona ko abaturage benshi babajije bagarukaga ku buvugizi kuri nkunganire, hanyuma bakagaruka no kuri ibi byonnyi n'ubundi, cyane cyane Mukondo w'Inyana, ngira ngo abo muri Gatsibo cyane. Ndumva bimwe Dr. yarabisubije, ariko iki cyankunganire ngira ngo yakigarutseho. Nashaka kuvuga ku bijyanye na umuturage wavuze ngo imiti iza itinze, ngira ngo ubwo haba hari n'ikibazo gikomeye. Aravuze ati ihagera byararangije gupfa. Ubwo natwe nibyo kwisuzuma, babacuruza inyongera musaruro bacu nabo ntibazaye gutabara, ibyo batabara byarangiye cyangwa se ntacyo tukibashije kumarira abaturage. Tinze mu byo tuzajya tuganira nabo icyo ngicyo kirimo. Numvaga byinshi byagiye bihurira kuri bimwe, keretse wenda Krizo hari ikindi yongeyeho. Nibyo Krizo, nawe wakurikiye ibyo abaturage bakomeje kugenda babaza, hari icyo warenzaho? Murakoze. Byinshi babivuzeho, ariko icyo nagira ngo ngarukeho ni ikijyanye n'umuturage wa Nyabushingitwa yavuze ku cyonyi cyitwa igishorobwa ngo kirye ibishyimbo, ibigori. Nagira ngo nibutse ko abaduteze amatwi, ibishorobwa nabyo ni ubusimba bwihinduranya, ubundi gitangira ari urunyo rutoya, nyuma kigakura kikaba igishorobwa nk'uko bakivuga cy'umweru, nyuma uko gikomeza gukura cyihinduranya birangira gitangiye kugira ibara ritukura, nibwo gitangira no kuzana n'amaguru kikazihinduranya kikazahinduka ikivumvuri. Kiba ari umukara gifite amababa manini abiri y'inyuma akomeye n'amababa y'imbere yoroshye. Nicyo kiba kizongera kigatanga na none ayandi majyi azavamo ibishoro. Ubundi mu kurwanya iki cyonyi
igisubizo rwose kiri mu gukoresha ifumbire iboze neza. Muri rusange nibyo ngiye nagira ngo nongereho ngira ngo ibindi abandi bagiye babivuga. Murakoze cyane. Murakoze cyane. Tugana ku musozo Dr. Atanazi. Twakoze kino kiganiro birumvikana kujya dufatirane kuko igihembwe cyihinga ubu ngubu imyaka nibwo itangiye kuva mu butaka kugira ngo dukumire muri rusange. Hakomeze gukorwa iki mu rwego rwo kugira ngo hakomeze kurwanywa ibibyonyi biri mu mirima y'abaturage. Murakoze. Kurwanya ibyonyi n'indwara dukangura abahinzi yuko ari uburyo bukomatanije no guhitamo imbuto nziza, kuba wakoresheje ifumbire iboze neza ari mvaruganda kavangwa n'ifumbire mborera, ni ukuba watereye igihe. Ikindi kandi ni uko abahinzi bagomba gukangurirwa cyangwa bagomba kumenya yuko umuti mvaruganda wo gukoresha mu kurwanya udukoko cyangwa indwara uza nk'igisubizo cya nyuma. Murakoze cyane Dr. Atanazi. Hanyuma we na Parufete, murakomeza gukora iki muri uku kurwanya ibyonyi n'ubundi twakomeje kugenda tugarukaho n'abahinzi bakomeje gukomozaho? Ego, icyo dukomeza gukora n'ubukangurambaga kufatanye n'abahinzi, kufatanye n'abashinzwe ubuhinzi mu mirenge, kufatanye n'abafashamyumvire ndetse n'abajyanama b'ubuzima. Nkasoza nibutsa ko nk'uko twabivuze turi mu gihembwe cy'ihinga 2025A, twagize imvura nkeya muri uku gutera. Tuributsa abahinzi kwita ku myaka yabo, bareba ko izamuka neza, bareba bya byonyi ko bitayataka, babagarira igihe. Ariko nkanongera nkibutsa ko nta hakwiriye gusigara hadahinze. Hari ubutaka bwa leta, ngira ngo inzego zirahari kugira ngo zihabatize babandi batishoboye babashe nabo no kwivana mu bukene no kubona icyo bagaburira abana babo. Numva ari ibyo navuga muri rusange. Murakoze cyane, iratishingira. Murakoze cyane. Uyu ni wo musozo w'ikiganiro uzinukanye ijambo cy'uyu munsi cyagarukaga ku bahinzi basaba kwegerezwa imiti yica ibyonyi kuko bituma barumbya. Bumvisha abaturage bo mu bice bigiye bitandukanye twagiye tugana nabo, by'umwihariko bo mu majyaruguru ndetse no mu ntara y'Iburasirazuba. Bumvishe ko wowe wari ukuriye iki kiganiro hari ibyonyi bimwe na bimwe ushobora kugiramo uruhare mu kurwanya, harimo nk'ikitwa mukondo w'inyana ushobora gukoresha ifumbire y'imborera, ndetse hari n'ibindi byonyi gikoraho ubushakashatsi ndetse hari n'imiti bagomba kubegereza. Haracyarebwa n'uburyo habaho na nkunganire kuri ino miti yica ibyonyi nk'uko bigenda ku zindi nyingiramusaruro n'amafumbire atandukanye. Reka twizere rero ko kino kiganiro hari cyo gihinduye ndetse hari cyo kigiye gukumira, hari umenyi ugikuyemo. Ndagushimira rero by'umwihariko wari udukurikiye, ariko ndanashimira cyane n'abatumirwa twari turi kumwe nabo muri kino kiganiro. Ndashimira cyane Nzeyimana Jean Chrysostome, ni umukozi w'akarere ka Gicumbi ushinzwe ubuhinzi n'umutungo kamere. Mwakoze cyane Chrysostome kwitabira ikiganiro. Mwakoze cyane. Ndashimira kandi Dr. Atanazi Ategekimana ashinzwe ubushakashatsi ndetse na programme yo kurwanya ibyonyi mu kigo cy'igihugu gishinzwe ubuhinzi n'ubworozi RAB. Mwakoze cyane kwitabira ikiganiro. Mwakoze namwe radishingira kudutumira. Yego, kandi ndashimira cyane Wera Parfete, ni umuyobozi w'akarere ka Gicumbi wungirije ushinzwe iterambere ry'ubukungu. Mwakoze kwitabira ikiganiro. Mwakoze cyane. Turashimira kandi abayobozi twabanye ku murongo wa telefoni. Ndashimira Mukamana Marceline, umuyobozi wungirije w'akarere ka Gatsibo ushinzwe imibereho myiza y'abaturage. Ndashimira kandi Kayumba John, ni umuyobozi wa RAB station ya Nyagatare ndetse na Gatsibo, nawe twari turi kumwe ku murongo wa telefone. Ndashimira cyane abanyamakuru bacu batandukanye bagiye badukurikiranira inkuru z'abahinzi bagaragaza ko bibasiwe n'ibyonyi. Ndashimira cyane rero tuyishimire Valence, ndashimira Itangishatse Lionel, ndashimira kandi umunyamakuru Emmanuel Gatraraganza twafatanyije gutegura kino kiganiro. Yose nawe ndagushimira cyane, wakoze cyane. Mwakoze cyane. Nge nitwa Bizimana Desaya, ikiganiro uzindukanye ijambo nakagaruka aho mu cyumba buri wa gatandatu kuva saa mbiri za mu gitondo kugeza ku isaha y'isatatu n'igice. Uzindukanye ijambo. Unya basanze ntame wawe cyangwa ihene udafite mitiweri barayishora bayijyana, barashora bakaryara. Iyo udafite aho kurirwa botora rigumayo n'ubuntu. Ubwo se wanyamutse kubeshya? Ibyo byakozwe mbere tubakangura, ndibaza ko byabaye umwaka ushize. Ibyavuze ntabwo ari ukuri, nyine barayatwara. Ntunzwe n'urutoki rwanjye, ubutaka bwanjye bwose bukubiye hano.
mfite abana bazaba hehe hejuru y'ubutaka bwanjye bugiye kugenda bwose kandi batungwaga na rwa rutoki uru munyamakuru bashaka makuru bwose nange ndagushobanura nk'umunyamahanga nshingwa bikorwa hariyo ujya wimuka yishimye nihe mu ntambara z'ibikigali urugero nagwa muhima nivaho tujye no akavuga ngo muhima mwese muhabwe ubuyobozi ugomba gutekereza abaturage abapolisi bo mu muhanda bahawe ingufu zirenze ubunyangamugayo n'ubushishozi bafite umuntu arakubwira ngo uhagaze ahatemewe nta cyapa gihari bwambwira ute se ko nta cyapa gihari ngo ngewe se ndi minefra wese ko atari minefra kukiyumva ngewe ndi umupfu muri bumenye ibyo ntareba ntabwo ari byo kuko abapolisi bose bafite ababayobora abapolisi bakora nta gukora rubenyine haramugihe hari n'utifite ku nshingano inzego zimukuriye zifata ibyemezo uzindukanye ijambo ni ikiganiro cya radio ishingiro mukurikira ku murongo wayo w'ijana na karindwi n'ibice bitanu FM ndetse no kuri interinete kuri www.radioishingiro.org uzindukanye ijambo. Halo, turakumva neza. U Rwanda rw'igihe si igitugu ahubwo ubundi demokarasi igomba gushyirwaho. Iyo umuyobozi adashaka kumva abaturage yumva ngo azumva abandi. Radio ishingiro, ijwi rya rubanda muri rubanda.